Isomo ryo mu gitabo cya Yobu. Mwebwe ab'incuti zanjye ndabatakambiye nimumbabarire, dore Nyir'ububasha yaranshegeshe. Ni kuki munyibasiye nk'Imana? Ese ntimuzageza aho mumpa agahenge? Icyampa ngo amagambo yanjye azandikwe, bayashyire ku rubaho rw'umuringa, bakoreshe ikaramu y'icyuma, maze bayasharage ku rutare ubutazasibangana. Njyewe nzi ko umuvugizi wanjye ariho, amaherezo azatunguka ku isi, aze andengere, namara kunkangura azampagarike iruhande rwe, maze mbonere Imana mu mubiri wanjye, kuko ni jyewe ubwanjye uzayirebera, nzayibonesha amaso yanjye bwite atari ay'undi, ngiyo inyota inyuzuye umutima. Iryo ni ijambo ry'Imana.